ashatse isura nziza kandi uranadukandagira ngo umugore wawe yize kaminuza. Anakwa menshi. Anakwa menshi wa. Aya ntibagikwa menshi gati wo ntiwo ku muntu w'ubwenge bukifaranga nisho. Nimba waranabikoze warago. Yewe we ntago nakubaganaga njyewe narazireraga. Ushaka renge kawe. Mama yankubise mutsi birenge biranga. Eh? Biranga. Ubirenge wabikubise mutsi bingi mbona? Ari bintu bizabibigoma bitamandara kwe. Bazababinywa bamara kubimwa. Akubwira ngo mfashe imbunda. Ahubwo ngo iki? Naza nk'isura ya pitani y'abagabo kuriyaga n'umugabo. Ariko babu gatukoje dusangira rabero bintu zose. Ariko kapita kwisiga amavuta yanje byogorana. Tiyo tinyuka. Umuntu uje gusunikira uwo mutwe azoba yaragukunze pe. Oze uba ntahunda. Jewe se jewe. Keretundo zizi. Ok nyabitanga. Ariko nyabitanga we ntiyo mwanga. Ureba uretse nyabitanga. Akwigishe. Nyabitanga yigize umunyamurenge kandi tuvuka hamwe. Aho pi nawe ugakera ubwo izavuga na yeni uzuvuga. Abantu bafite igitwe nk'icyo cyawe iyo bakaraze bizabibabera cyane. Mana nimwe mu bantu bafite agatwe gato. Jeyiwe jeyiwe. Kari sexy. Umva ko umugore uzashaka simbuzi kubera ko kera uracyari umwana. Ariko ufite umutwe umuntu uzawusunika. Ndamubabariye. Ibaze ko nakubonye. Umuntu uzagira gute? Uzosunika uwo mutwe wawe. Umugore uzosunika umutwe wa patine. Ubwo narayimuhaye naba narayimuhaye kuri volonte yanjye ni nanjye waba uyimuhatirije akabyuka mu gitondo akayisanga muri telefone sha nta muntu wayinyata ubwira umuntu n'umugabo wamukubita ntago na rudahinyuka ntago namukoraho nuko nawe mfite aha wakifuza umugabo ufunga umutwe nk'uko ufunga umugabo udafunze umutwe nk'uko kwanjye cyangwa undusha ntago twashoboka. The Choice Live. Ndakwakiye cyane muri The Choice Live. Mwambwira ko Go Best ariyo kampani ya mbere muri kino gihugu cy'u Rwanda ikora icyitwa cargo cyangwa se shipping cyangwa se ishobora kubatuma imodokari hanze y'u Rwanda. Bahamagaye kuri 0788531928. Ubundi wakuzana imodoka cyane ushaka kuyiha sheri wawe cyangwa se ushaka kugira ute urabatuma na nyamwiza ku imodoka. Nyamwiza wari watuma imodoka se? Nahise nkwakira mu kiganiro nyamwe. Nta imodoka, imodoka. Aha nari ndi gutegereza ukuntu uvuze ngo imodokari, nkatari bazi imyaka ufite. Imodokari mwana. Imodoka ize ntabwo nabavugika. Aye. Nami meze neza. Watu imodokari, abantu bagiye ko nshaka imodokari. Imodokari mwana, nose ni imodoka gusa. Imodoka. Imodokari kabisa. Imodokari. Imodokari. Imodo kare. Nini meze tis? Isaka kabisa. Zine zas. Cyane. Kuba na swaga sufite. Usura ya gombe ndi gusimbuka mbengira nti nkuri kigako wahu. Naje. Kera shwa kuba yiyenza. Kera bura nti wiyenza. Yes. Aterwa no nibyo niyenza mu no niyenza aho byo abigize. Sanya mwi abantu baje babo bakirute abari baje wanje yewe baraguze kuntu wakira kubera baje wanje na abantu baje wanje nako nyambakira ariko kubera hara tugira ahantu tubika ubugari kahunga ihoraho tuza tubatekera gasosi cyangwa bagasanga kandi azi wundi wa mugani tukiraho uri umunyamurenge cyangwa uri umunyarwanda ntago icyo byo nakiga ndi bibikigo cyonzi cyo gusa nuko ndu umutware tangi kigano nakira bivugeho bane ndu umutware wa umutware umutware numuki umutware ga nuwo nyine numuntu umeze ute numuntu nyine kera umeze ute kandi aho umutware ga niko kuvuga ngo urumusinga rumutwa na munyarwanda rero na umutware tugira uburanya umunyamurenge ntawe nyine kera pi nyamurwa umutware ese umurara ni umurara cyangwa nimwe by'uburara cyano ariko bazokwa ninde ndaguheza yo kwigisha wa samu samu yo kwigisha samu we ezubi samu mwazubi samu nabwo yangisha cyamuri akindusha se arakindusha nimukizi kera iga nibindi aragara kindusha kandi ashobora kuba kurusha. Okay nyabitanga ariko nyabitanga we ntiyo mwanga ntureba uretse nyabitanga akwigisha nyabitanga yigize umunyamurenge kandi tuvuka hamwe. Aho pi nawe ugakera ubwo izavuga na yeni uzuvuga ndabivuze sha
nabita ari bibuga eh reka abana muturuka hari iwanyu mwese bukunda media kabisa kugira ute abasirikare bajya bavari iwanyu bimeze bite abantu bose dusanga muturuka ahantu hamwe ubugendera se vuga ngo ubugesera nta rugo rutagira umusirikare oya nta rugo rutagira umusirikare biragoye na badasoni oya nta mudaso kandi nta mudaso eh ni mubona ubugesera nzogufotorera indanga mu akaranga muntu kiyo nzogafotora mudaso oya yaba kubesha cyangwa yarahitiri yaraje avuye ahandi tujya gufata imbunda nako tujya gufata inkoni uzutekereza ko abadaso batazi gufata imbunda kera bafabazi fatira he ewe nta makuru guzugira na bafata indembo ndembo ganiza abanyerundu nangize bavanga indembo ariko ucunga umutekano ntabwo ari title singombwa ucunga umutekano kawe ubaye umunyerundu wawe uri mwiza birahuzu zabo mwihuzu z'abanyerundu ariko uzabigerageza tukaze ucika intege uzazane zirahuzu z'abanyerundu kera sinakwambara ziramfuzo Noja muri Ventura nkaje kwambara imyenda isangwe ihuzu za gisirikare. Ewe muri Ventura bara basoda babo bazabagira ibirato. Yego. Ta birato bagira bazabambara express nk'izo. Muri Ventura? Simbizi. Aya ntunyobye. Bagira inkweto. Bagira ibirato. Inkweto za gisirikare. Amayimayi bo ta birato. Ni bo batazigira ahubwo. Amayimayi bazabambara ni bodaboda bakagara. Ubu ni birenga aragenda. Iyi aragenda ariko ngo bazabamwe hari ukuntu hari ibintu bizaba bigoma bita mandarakwe bazababimwa bamara kubimwa akakubwira ngo mfashe imbunda akubwira ngo iki naza kubwira ngo bamaze kunywa izo bintu zo mandarako amandarako na maki ntayuzi na maki nyine uzatembe na maki uzabicara hantu hamwe gusa ntakintu ayo muhungu nawe wimwita umuhungu ni muki ntabwo Agahungu. Agahungu. Yami amandara kuna maki. Amandara koga ni ibintu bakora. Ngo ni kuko inaha tuzatwenga nk'ikigagi. Babaza benga ibintu bakoze mu bigori nizo bazabita amandarako. Eh ni nkuvanga ngo ni nk'akanyanga mu bigori. Ubwo nije kugisenye. Ntabwo ari akanyanga biba bimeze nk'ikigaje. Niza kugisenye. Uzaze tujane gankwereka amandarako. Ziraba se gisenye? Inyine uko. N'abantu bahoga bazabazenga kababikunda nk'abakunda kubimwabaza bazenga wari wabinywa hose naragerageje n'umukunde urumva jewe tuwombwira ngo wewe ngo kiragiti ngo kiragiti ngo kiraryoshe nzashunaho kumva uko kimwe urya nibiti se hari ibiti gabiribwa by'inkoni se cyangwa n'inkoni rega ziraribwa ariko ga keri ashobora kuba keri imyaka yega ntimuzobaze ntazagire ukakashari wa keri umbanza kiga muri garden ahubwo se yavuka nango nashaka umwana wavutse umuntu wavutse bibiri karindwi ubwo shari we ntaragire ibikecuru ibyana byavutse muri iyo myaka ni ibikecuru ariko ubwo uri kumwe na bagica bariya ba babu uzohinga nabafi hewe na uzoje ja babu urakibona aya babu ka babu ganza mbona ni keza kanta akibaza kwa babu bona wapi ariko gantago kagira isura y'abagabo nk'isura ya Peter ni y'abagabo kuri aga n'umugabo ariko babu gatukoje dusangira rabero bintu zose ariko kapita kwisiga amavuta yaje byogorana tiyo tinyo Peter bona atazani oya uriya kapita nka kuri ya nk'isura ye yombwira ngo ndavuze ngo ta ariko babu yambwira ngo ntaye kebera ndabe na hari isura y'abagabo kakubona kandi bose njye mbona batse bose bafite ubwanwa bumeze kimwe imisatsi ubwanwa mwese murabufite ariko nzi ko timu ya Detroit ziwe nta muntu utagira ubwanwa wa hari undi wabyibushye nabonye kuri kamera yanyu mbanza ntabwo azambara irinete nawe ngaho wacu yarabyibushye cyane ari muremure oya ntabwanwa wigikara nyine ukuri ntabwo wigikara tabu ni dani ni rurema ibizarurema bireka ariko kandi rurema mwana mumukunda abakobwa nje sinamubonye neza kumukunda uzari kugorana kandi sinamubonye neza ezo kunda abahungu bameze bate bameze gute ewe ntabwo nzangira ngo nkunda abahungu umuntu akunda abagabo abahungu ntabwo baba bagira igihe cyo gukundwa ariko mana yanjye kawe uri umuhungu ariko ndebera ka keri ngarara atasinziriye ku buryo twakuza kuza bahe nguhamagara keri nkahamagara umuhana wose ngo keri nubwo banarambwa nanjye sindyemera ngo cheese okay
karara mpamagara umwana wose muravuze kandi cyaka kiza n'izina ry'abantu bakomeye kiza nako none bibaze kuri ryo zina batitu wese kankwere ku mushuti wanje witwa kiza uzamubaze ko ayoroshye nubwo umuntu witwa kiza n'umuntu uba nyine wihariye n'uzwe twa twihariye hari umutuzu umera ko wundi ubundi ngo kwiharira no kugira gute urumva bakere ni benshi urabona urabona iyo muvuzaye avuza yakana kagahungu aka kazara yaragategereje sizo wa ucaye twagute witwa gute wa eh itwa jay jay we kakuri mu buzo yakavzara kana kagahungu yaragategereje kakaza ari inzobe azagashira mu bwibone budafatitse hamwe no urumva ukuntu kaza kavuga ngo ni abantu bihari nta muntu uzuhura n'uwo nuko ba ngo bakiza naba urundi kiza kiza nta muntu uzuhura n'uwo uzi ke uko kwera kiza witwa ciza ciza ni ciza ciza ni ciza pi ci ciza oya ciza witwa fi aho nagarica ngo rero urumva je azamushira mu bwibone budafatitse ukamana kana kagahungu kaza kitwarana kaza kumva gakomeye kutu twazaga turwana umuhana wose hagira gicuga kubita kakiruka ka ngoma karariraga kandi ganye nate abagayitaye ko ngo mwakina ngabana bakinaga akaza rwanda ariko areba nka capita baragikubitaga cashikanye nakagira ngo wewe Motimo kinaga nabandi bandi. Ariko bachi no se uzikiza cyo bisanuye. Ta? Uzima mu bitwa kiza se? Aho. Uba ngo twege bachi turabana dukurikira impanga. Na wundi muntu ryitwa. Mhm. Ya mahasha. Mu kinyamurenga mahasha nama. Nyoko yari nyabade. Nyoko ni nyabade nyine. Bai? Nyabade. Nyabade ni bihe. Nkakuriya mutaza bzara abantu babiri. Nyabade. Narongo. Na mukinya murenge mu mama w'ubyari mpanga mwita? Ta aho ni mukigoye ni ubabaza bamwita nyabade. Mukigoye bamwita nyabade. Mm. Nyabade. Mm. Mu byari mpanga bamwita nyabade. Nyabade nyine. Naye no vuga numvaga mode. Nyabade nyine. None se abanyago abagoyi bakuye igifaransa. Aho tibaturanye na Kongo. Ariko nakubwiye ngo kagica kaza kicara hano gusa abazi nka control uyu mugi ko ari muri ya mbe. Ariko kera nkayona mu muteranirize ifaranga azotegaje igisenyi namayo kera nkabibona nama mbona ko uri umugoyi ari kibazo uri umugoyi ewe barakwije we ntaburayi nyamara uri umugoyi oyayi pita bwo ndi umugoyi uri umunyamurenge oya ntabwo ndi bubi uri umunyarwanda zose Ah, twigarukire. Kandi ntuzutekereza ko abanyamurenga ari abacu. Eh, ni abacu, ni abantu bacu. Mhm. Nako turi abantu babo. Pi. Yego. Azi kumbona utishimye mana. Ntabwo ndakariwe. Nabyishimo ufite na kurakara turara. Wowe umuntu aza gusura mu wawe ntumwakira kishimo. Karaza bakwishimo. Habe namazi pi. Ushaka amazi yo kunywa? Ntabwo ushaka amazi yo kunywa. Umushiti yagusuye ubu nguyu. Mhm. Nakubwiye ngo uri umuhungu kerura naka. Mutazaza kugura ntuzane namazi. Nta muhungu. Umuntu wigisambo. Nta muhungu usurwa azana inzoga nakaza namazi. Umwe inzoga? Oya. Nyine uzana umuntu. Kagica kamwana kanyanga. Nge ni umwa DPR man, se nyamwa DPR nako twetwe mere inzoga. Ko adefiri. Yes man. Sigaye kera mu defirize. Ubu ni twongera gura nzasanga warashizeho zabita utabire binyo. Ibiderede. Ukomeza umbwire ngo uri umwa DP. Aje ni umwa DP. Nako twumwe inzoga nako tumwe inzoga nako tudefiriza. Ko ba defirije ke? Nako na defirije ndibage gusokoza. Ewe ni sokoza zari kuba nk'intuzo. Ariko ntubaza bakaraga ariko vyakubera. Ndabona ufite twe kinini cyane. Abantu bafite igitwe nk'ico cawe iyo bakaraze biza bibabera cyane. Bandi mwe abantu bafite akatwe gato. Jeyiwe jeyiwe jeyi umva ko umugore uzashaka simbuzi kubera ko kera uracyari umwana ariko ufite umutwe umuntu uzosunika ndamubabari ibaze ko nakubonye umuntu uzagira gute uzosunika uwo mutwe wawe umugore uzosunika umutwe wa patine ubu twovuga ngo jeyi afite agatwe nawe tukavuga ngo afite agatwe none se uhise ujya oya urubanza jeyi turuce twovuga ngo ufite agatwe Na keri tukavuga ko afite agatwe. Ntuzimpe agatwe. Ayiwe. Katwiga mfate mu kaganza gucya. Ayiwe. Gucya gucya. Ayiwe. Cha mu twa pati no wundi wundi. Muga fata agatwe kanyu kanyu. Agira kaske yiwe ntago. Ta kaske. Agira na kabobori. Ko bakita. None kubijyanye mu gusunika.
urumva bakuzayuciye none izazonya bambyare oyizo uzotera inda nawe bazarumeze nka ufite umutwe muri niku arabagore bazabagira imbaraga nuko iko imana imana iba mu bagore ewe umugore wasunitse umutwe wawe ariko gani uko wakurikira impanga ntakibaza n'ambamvu zoroshe yakurikira impanga niyo pavu zoroshe ariko mana we ariko mana ngayibaze ku mwana w'umukobwa w'isugi akazara bwa mbere agasunika umutwe ungana gutya Sanya mina guru mwana mwiza cha ariko urikeza guru mwana mwiza afite kuba wenda ahandi ni mwiza pe ariko umutwe wawe umuntu uje gusunikira uwo mutwe azoba yaragukunze pe oze wowe no tahunda yewe se yewe kere tundozi se tundoze bizokunda ariko uziko urumva nkukunda ngo bikiri nka kera ngo umuntu ngarakundana n'undi ngo bazagire abantu bazaba kubagana eh nabo bagiye byabakunanye kagukunda twakubagana nka twita kandi gaje nyase no kwica umuntu kagusunika ayo ukunda ni risk n'ukuri kwimba Wana muri ndamyindagadura abantu bafite risk kuba bagiye kubakundana nabo. Kabandi bitewe ni bafite imitwe nyine minini nk'iyanjye. Undi ni ufite umutwe, gishufite umutwe munini wundi ni uhera. Nawe. Tawe. Barahari wa nuko ntari kubibuka. Mutoyire ne buri nti mutoya. Irene gatage ntwe munini. Agira gatwe kabunze cyane ntabwo ari kanini. Ahubwo ka nasabye ntabwo agira umutwe mubi ariko cita. Cita kumusubira. Chita ukurafata umutwe wa Sabe ukawugeranya n'uwa Chita tishubuka bene busa Sabe fitaga tuko keza kabunze gatoya ariko Chita arabita yarabica no myo bara tabwo ari muri ni cyane Chita mwana wa mukuru wanje papa wanje okay tuwafata umutwe wa Sabe ngugeranya n'uwa Chita kobera wo Chita ni muni nungu banga abantu batazi arabantu batazi Sabe Sabe kuvuga ngo ndabona n'umuntu ufite umutwe muri nisi Sabe. Oya Sabe afite umutwe mutonya. Urimo ibintu byinshi. Oya ubumbye nta mirimo se nabirebyemo nge hari X-ray zifite za kumurika. Ni mwaganiriye se n'umuzi? Si ibintu byinshi kuganira se nago afite amagambo menshi. Oya Sabe na yagira ahubwo ibyo nzagira ubwenge bwinshi. Ubwo warabubonye. Oya ndabwumva. Yego. Buracyo tubona tabugira. Cita se, cita kitari ari kandi byatari none rero kuba ari umwana mwiza cyane biganza ko wabona ikindi kintu kuri we kita tari umwana mwiza ari kandi byatari eh nimba tarakubera umwana mwiza byaterwa n'ibyo mwapfu kita umwana mwiza ariko kita n'umwana mwiza kita nyine kindness ye iganza kuba wareba ibindi bintu ariko nyine ukuntu yitwara cyakora no his multiple talent byatari kita ashobora kwigana abantu kita ashobora gukina comedy kita ashobora kwandika filme eh kita ati bro oya kita none ndi bita bigenda kita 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 cyakintu nayo nzi kera bajya bavuga ngo Austin bashobora kumwirukana ikigana akagiye kavaringa nawe tumira kwitumira no cyangwa Austin yasaraye kita agiye kavaringa cyose nazira aswaga se zihe icyabura muri zira aswaga za Austin Austin agira swaga nyinshi. Gusitin ari kagira swaga. Suzizi. Ntabwo nda nubwo turo Gusitin nti turohura. Ni Austin ntabwo ari Gusitin. Okay, ntabwo nti turohura gice. Ntabwo ndahura nawe. Usibye ko namufanaga kera akiririmba. Kero kiri umwana. Tawo kiri umwana. Kuba naramufanye nti bivuze ko urashaka kumvikanisha kashaje ntashaje naragufanye gu namufanye gusa. Austin arashaje nawe arabizi. Ewe. Austin jinga byoni byinshi ntabwo ari we wenyine. Ibi ibijinge ariko byo mize nibuka ko abantu barambiranye we ariko gata kurambirana we wafite umwana aba eh abafite abana bo nako barambiranye oya nuvuga ngo uramutse barabyaye ni ushaka usasaza uko gupfuta uzukari gitutse ese umugani wangira ihe nama wowe uracyari umwana aka kandi muri 2007 ukagira inama iyo 2007 numu bwanwa mana Oya abana rero bari gutumburuka barariye nugo oyaye barariye aramwe
kandi kandi imbaraga gahungu ka mama kwa kundi mama yakaranga akajabura kagahise amata ya mbere kwa kunda bagishusha urukoko niko karuri kamare karatumburuka kabakarikare kazana ubwanwa kagira ngo kara agaze nyamwita uvugishije kuri ugiye kungira inama basi nabo ndagerayo ako giye kungira inama ukurikije marie cyango ukundi ngo zimeze wanyina mayo gushaka cyo gukora ubukwe nkazana umugore cyangwa nabyara nkazarira umwana nkurikije ukuntu ingo zimeze harugo rwubakwa nk'urundi sinavuga rero ngo ngingo muri rusange kuko narugo rwubakwa n'urundi kandi buriya aba bagira ibyo bapfa bari bakagira ibyo bapfa none se ikindi kintu kishe ibintu ni uburyo kwafashe isura n'uburanga ibintu narabivuze ngiye kongera mbivuge tukabishyira imbere kurusha kurusha iki ukuri k'ubuzima buriya umugore mwiza ku maso se oya mu maso ho ntago wamubura no muri Kongo baramukora yego yego mu Rwanda byaraciwe wari ugiye kutubwira nyine kera umugabo umuntu yashakaga umugore uzamurerera abana hari abagabo benshi njya nganira nabo bakambwira bati sha usibye imana yonyine yasigara imfatiye ariko mpfuye sinzi uko byagenda nakuze mama agira umwanya muke kubera ko ubuzima butari bworoshye ariko wabonye agapfa kudukoresha devoire none yibaze hari n'umuntu umukobwa ukamushaka ngo kuko yize ngo ahuka cyangwa ni rake cyangwa he ngo yize kaminuza wamubwira ngo ku mwana wawe hano hari devoire zo ruvinga iki kibazo cyo muri maternelle habere cyangwa muri primaire kikamunanira ari umumama yes shatse isura nziza kandi uranadukandagira ngo umugore wawe yize kaminuza anakwa menshi anakwa menshi wa aya ntibagikwa menshi gati ntiwo ku muntu w'ubwenge bw'ifaranga nisho nimba waranabikoze warago yego cyane gikamunaga umwana uramufasha umujyanye mu ishuri ry'igifaransa nuzi kuzamufasha gukora devoire ya maternelle bro uri mu biki uzamushakira umwari twemeza yes ese ubundi kera wakuze nyoko ari wugukoresha homework cyangwa nabari wigeze ubona iwanyu haza umwari mu kugukoresha homework ni meri none urumva impamvu so none yakoye nyoko ndayo ariko ugiye kwa grand frere wa usanga hari yonde ari yo mwari ese yamwiruko iyo babashije bagwanga excuse kuvuga ngo nyine ngo mbanagiye mu kazi kandi devoire bayitanga kuwa gatanu umwana akazayijyana ku ishuri kuwa mbere muri weekend kandi mama aba hari aba yagiye muri za bread shower yagiye mu yandi masho yagiye mu biki mwarimu ndashaka ko ningenza nabo yagiye kugira nabo abandi bakobwa nubwo ntazi ko inama batarigiriye ajya kwijya ariko bread shower ni ingenzi nibyo wari wayitabira habe narimo kubera iki ntago nyine mba numva ntazi ibyo aribyo urapinga oya ntago bimfasha ntago mfashwa nyine oya nawe urajya muri bradisha kuko ntago nakwihangana kujya ahantu abagore barimo barabyina basakuza bifotoza harimo uwataye umwana w'amezi atatu mu rugo ngo yaje mu guta umwanya mu bidafite umumaro nk'ibyo ariko hari n'abajyayo bagiye ikindi nanjye mfite umwana wanjye ako kanya gake mbona mba ngomba kuba ndi kumwe nawe kuvuga ngo wanga kujya muri bride shower kubera oya nta kubera nyine ntago bimfasha nta mpamvu nimwe mba ndi convinced yumva ko najyayo inka yanjye yego ndi zuba ryoroshye muranyishyura ariko kuryihanganira kuko ntago nakwihanganira kubazwa ibibazo bingana gutya ngo n'izuba rigeme muranyishyura cyangwa twimuke ntago twabasha ntago wabasha kurisovinga mana sizo kandi mugatete mana dukore yego bride shower yanjye iki se kutanayigiye ntago nyanga nta nubwo yigeze imfasha nakwanga ikintu ntazi icyo ari cyo none ko utarayijyamo ngo ujye gutestinga oya ntago ari ngombwa mbereza kari akantuza ntago bride shower ari ngombwa my guy tureba abagabo ngaba kiricaye aze bibiri karindwi ntabwo hakwiye ntabwo habarika harabarika ariko ku myaka yindi ntabwo harabarika ari harabarika shaka yuriye uza sa apusuri kuse bite gushimana kisa bite
mani nyamwiza cyakoza nka kiza ndoze mukajya mubona nka vlog zacu eh nako nakira amagambo yanyu nako wa muri kare waretse tugakora content ya vlog na wapi kamera tugama mbi Nago abira jogabami. No this nago najya ntuma karira. Nago najya ntumurira. No byaya birangira. No yajya takambwa ngo mommy, wabaga ucyo kanje kunywa inzoga n'abajama. Aza avuga ni nyamwe mubaze. Watunga umugabo. Kumutunga gute? Ngine just kumutunga mu gihe we na ntakaze yafite. Mu gihe nta wundi bushoze yafite. Wa mutunga. Stiraga komeza akaba umugabo se? Keretse ira igwe yabaga bibumvisha kutari umugabo niyo naba ntakubwiye nabo ukumva ko ngiye nagusuzuguye ariko ubundi nta Simundi kukubwiye nawe umugabo Oya ari giye bakabya nyine wenda Nta mugabo ukabya mana umugabo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe Sawa ubwo buryo bwa tuzabureba ubwo rero imigani yo hambere wowe wavutse biri karindwi zingo iyo migani wayikoresha igakora muri Gen Z ya ku buryo bibiri karindwi yabarika gutyo Aha, twigende naje gusanga ubuzima busanzwe bwo uba uzarama imyaka yanjye kandi sindi proud yayo. Oya, ubwo wakishimiye kuri mutoya ari ibintu byinshi byo gukosora. Aho za mugari umuntu atangira yishimira abamubwira ngo ni mutoya aba ni mukuru akarakara. Yese abantu bakuru basigaye barakara kari bakuru. Eh, iyo umuntu nyine akiri muto akamubwira ngo ubone igicecuru abayumba yarakaye. Ibyo bireke. Naho ugiye na muko na muntu akubwira ngo ngo ranutse ugahita umubwira nabi. Oya, ko ntajya mbyibuha ngira ibiro 47 ntibijya bibona kimwe. Ubu nibyo biri ufite? Ntwite nibwo nagize ibiro 51 ariko ubundi ubu ni 47. Nubwo ngo ngo ugira ibiro 47. Umuntu nzi 2016 yabonye aravuga ati ariko siwe n'uyu mbyibuha. Nabona ugihinduka. Wahindutse iki? Nta na kimwe. Inka yanjye. Ugumaho gutyo. Gutyo. Ndabikunda. Nkora siporo. Ah, kora siporo zayo. Bana nawe se muhu. Turaturanye. Sha ntabwo naturana nawe ngo ngire amahoro. Abaturanyi banjye barabizi tubanye neza. Turanye banjye. Ubagurira inzoga nyine. Nabo barazigura. Ntabwo nazigura njye. Ngo nabo barazigura. Mbese murasangira. Abaturanyi bawe murasangira. Abaturanyi ubundi baturanye mu mugomba gusangira. Ugiye abaturanyi mujya muciringa? Njyewe oya. Ugira umuhungu muturanye? Oya. Nta nshuti y'umuhungu muturanye? Ah, nta kintu ufite. Gusa ushaka kuganira n'abahungu ubigenza ute? Ndabahamagara kuri video call. Nawe ugakora aka video call se? Biriya byo bireke. Biriya byo ni ibya bene baburaraga buri muntu agira umuvuno we. Ase nta muhungu urakwa aka video? Bose ubwo nta aha. Ari n'umuntu nyandikira akavuga ati aha. Ubuse wewe nyuma y'ibyo wumvise wayinyaka. Ibiki? Nyuma y'amahane yashe wayinyaka. Ntuyigwaka. Ugaragaze. Noma nyizi se, noma nyizi ko yagira. Ni rocket ndakuzi. Zo bintu ngo urabikumbura tongera. Ya rocket se. Ngo afite ibintu bombe hani nyuma ndo ni kibombe. Eh? Oya nta muntu conversation ngirana n'abantu banje zirimite cyane kuburyo nta muntu. Uri umwana mu birere uko. Kandi uri umunyamahaneka. Ta kibazo. Uri umunyamahaneka. Na okay, cyane ko nta ntago ntawe. Aho. Eh? Aho. Ubwo narayimuhaye naba narayimuhaye kuri volonte yanjye ni nanjye waba uyimuhatirije. Akabyuka mu gitondo akayisanga muri telefone. Sha nta muntu wayinyatse. Ubwo nimba hari uwo naba narayihaye. Sinayimuhaye kuri volonte. Ubu ntabwo tuzayibona vuba. Sha mugerageze umutegereze wenda mwayibona. Ubu wisanze nka video yawe iri hanze wabigenze ute? Ntabyishimira nahita mbihinduramo akandi kazi. Utavuga ati naje nje. Bahita bagufunga. Aya. Nta cha uko mbizi ntaye. Akera kugira amahane. Hari kibazo. Tabwo ari menshi gani uko nanga amafuti. Abanga amafuti uyagira. Twagiye ayahe ngira. Nta mafuti ugira? Ayahe nyine. Amafuti yaba amafuti y'uburakari. Uburakari gana amafuti. Nta mafuti. Wewe nakubwiye ngo uruwa bibiri urakari. Nakurakara amafuti. Ntabwo nyandaka. Oya nako nyandaka ahubwo mfunga umutwe. Ufunga umutwe? Kurakara ko ntabwo nyandaka. Ariko gufunga umutwe byo biba birenze kurakara. Abantu bafunga umutwe ariko by'abakobwa babagufi bafunga umutwe siko bajya bavuga hanyuma abasore barebareze aha turawufungura wa uraranga ariko se bamugani kubera icyo bibashinja ko icyo bashinja ubu gufunga umutwe sibizi ehe nyine ntabwo nkunda amafuti nyine
yera iyo mbona amafuti ndayakubwira umwe n'umugabo wamukubita ntago na rudahinyuka aha ntago namukoraho nuko ntawe mfite uragwifuza ntamwifuza ntago mwifuza mubonye namufata ariko si mwifuza nge narumiwe ubona hano narumiwe ubu mubona namufata ariko ntawe nifuza ibyo kwifuza se nibiki wifuza umeze ute ntawe nta ushaka umeze ute ntagungira ya kuvuga ngo mfite umuntu uwo muntu wowe ushaka ko nkubwira nuwo naremye mutwanye kandi ntabawo tugira uwo waremye twumve ntawe ntaguremaze naramusenye ntawe yawa musubije mu bitaka nagakira umuntu oya no urumva ntago ngonda ngonda nyine umuntu abagabo babakoze nkunda umugabo ukora umugabo w'umukozi kandi wambwiye ko watunga umusheri wambwiye ko watunga umusheri namutunga umusheri nawe n'umusheri nawe ntawe mfite ndisingo sha hari umusheri ufite ako amugani ubona wo buntu umugabo wo buntu umusheri simbizi ntago namushatse ariko eh umushatse wamubona ntawe nashatse umushatse se wamubona simbizi nabyo sindabigerageza biragoye sinzi abigoye nawe ntawe mfite nawe mana ushatse washaka mana umusheri naza azaza nta kintu muri umushese yagufashe mu buzima nta kintu muri umushese yagufashe mu buzima kandi birahari ariko aje c'est bon ataje te bindi bintu mfite byinshi ngomba takazi kwenshi ko gukora kandi gakomeye cyane kazi sha urose ubundi inzozi zabo ntabwo ari kuzagira urugo rwiza se yego izo ntabwo ari inzozi ibintu nzakorera ntabwo ari inzozi n'ibintu nzakorera nubwo uwo mukobwa ntabwo agira bivane mu nzozi ibyo ngibyo birehe ntabwo ukibirota iyo ubishyize mu nzozi ni habaho expectations we expecting iki nyine ku mugabo cyangwa ku rugo rwawe ntabyo ni expecting ni ibintu nzakorera nuse ubona wavamo umugore nyine mwiza ntabwo ni njye se nabimenya nimba navamo umugore mwiza ijya wireba nyine wenda oya nkoko ihene yirebye ubwiza bwira itarishije ntabwo njya nireba ubwireba se wowe ugeze kuri ntabyo nzi na ibyo ni kritike z'umuntu uba muri oya apa ni umwana wowe wirebye nabikubwiye ihene yirebye ubwiza bwira itarishije wewe usuri ihene hendu umuntu ariko uwo ni umugani uri referanse tuve mu ihene rero n'imigani rero ibyo koza akarenge ngo nkireba no kwirirwa ningira ne kandi nyamwe urashaje ndamaze nyamwe urashaje cyane ibyo bintu by'ibirenge wambera n'umukwe kuko ufite umwana ga mukuru yewe umwana nzashaka ntabwo aravuka byashoboka so ntabwo njya nireba ngo ndebe ko wabona mama twirirwa twirukanka mu mihanda icyiza ngo cy'urugo umuntu aba ari miruwari yundi ikiza cya relationship umuntu aba ari miruwari nawe niko ubibona se njye nta miruwari mfite kuko ushobora kumbwira atari ko buriya nubwo ufunze umutwe nta kibazo uri umwana mwiza si byo ushatse umugabo wo gufunga nk'uko kwawe aha wakifuza umugabo ufunga umutwe nk'uko ufunga umugabo udafunze umutwe nk'uko kwanjye cyangwa undusha ntabwo twashoboka eh kuko nkunda challenge sinashaka umugabo mubwira ibintu byose akabyemera njye ntabwo byashoboka nabyo ntabwo byajya marada aba ugomba gushaka umuntu ugucarenjinga shanya mu ngewe utera ubwoba unteye ubwoba unteye ubwoba ga oya ntacu unteye ubwoba ariko nyine kuvuga ngo nareba nk'ubu nkundana nawe wajya umbwira atari ko ibi ni ibintu bikora njyewe wambwira wafunga umutwe nkahita nirukankira ya myaka je ya myaka nkahita nivumbura rwose pya nkahita nivumbura cyangwa mama ibaze nshakanye na cyiza nkamushaka nkamubeshyura mami najya mubwira najya mbwa ariko kibiri ibi n'ibikorwa nkahita nisangira mama yajya kwa mama iryo joro nkahita njya kwirebera mama direct nkahita ugatubwira ngo mami ngo none nashye kwa mama ubwo yaba afite mami akagira na mama ngo mami ngo ndataha kwa mama yagera kwa mama akamubwira ngo mami yarakaye niyo mpamvu nashye hano ariko ni ukuri ndakubwiza ukuri njyewe uramutse wizanye ibyo byazagara nahita nisangira mama nisangira mama akaraka n'umubwire yeye njye ndajya gusera n'umugore w'abagore ko nabonye basigaye bica abagabo harara unyiyicire bisa mama kabisa nase wazigumaniye na mama ntuzi nzamusiga njye hanyuma umuntu akubazaga ni mbyare muhishyire mama murere aturera ni hamwe eh
nzaza ubwira mama ko nzaza ariko nzaza kubireba ubwira mama ngo nzaza mama akunda iki mama akunda iki akunda umuhungu oya ibyo byo kugukunda byarakubyaye ntiyakwanga kuko ntabwo ari umwana yabyaye ubona nkunda iteze mo gake kandi abiyogosheje twareba ariko ubu sinamenye ubu ntamahitamo mfite gutogosha mama akunda bibiliya akunda bibiliya n'usiyasa iyasoma buriya umuntu ukunda bibiliya ibibiliya ye yakera niyo abakunda niyo abaprefera uburyo kaduha mwana ako yaba ari bibiliya rwose icyashya abone ubwo kaduha mwana n'umwana aya mwana we ntawe mfite ubwo uraba wazamuduha tukaba tumufite uriya wanjye buze ukuntu agira ehe arakubagana uzi nk'umufashe nk'icyumweru nabaza nawe ntabwo akunda umuntu udakubagana ibintu byanyu byo muzanye mwarabimanuye nyine ibintu byo mu nzu yose biba bimanuye ku buriya mwana kubagana rega ntabwo bivuze ko amenagura ibintu umwana umenagura ibintu umwana urimita gukubagana kubera umwana kubagana wari umuhanga byatanga nzabazanira umwana wanjye mwe mumufashije umwana wawe ntukamurimite gukubagana jya umureka kubaganya ibintu byose biriya nubwo buhanga bwe ushobora kuzabona akoze igisasu wenda ukabona inzira aturitse aturitse nka gaze ukabona nka gaze akayiturutse nyine bari gutestinga arebe ko ibyo yatekereza byakora ariko kera warakubaganaga yewe ntabwo nakubaganaga njyewe narazereraga shaka akarenge kawe mama yawe nkubise munsi ibirenge biranga biranga ibirenge babikubise munsi ibingi mbona ariko ni byiza uturenge turenge twiza ndabizi wenda ndi mugufi pe ariko uturenge twiza ariko uri ufite ikirenge kinini kibyibushye iki kirenge gikwiye kumutareshya ni igenda ryanjye ryato na hato ryaragikweduye wowe nakundaga kuzerera nakundaga kuzerera shano kuri ufite turenge twiza nubwo wenda twazereraga ariko shano turenge twiza nubwo twazereraga turenge twiza kabisa ni utwara twiza taraza wenda ni ibindi bindi ariko si umunyamakuru w'isi buri kumpa ikiganiro areba ibirenge byanjye n'amahoro bakureba amakureba k'umutima rwacu ameze neza twagiye kuba ninde wakwambitse niyambitse nka yanjye ninde wundi wanyambika mwami bya bintu byo gutira imyenda byanyu ntabwo ujya utira imyenda nubu ngira umubiri wanjye ugira arerije giki nyine iyo nambaye ikintu cy'abandi niba ufite n'umugabo w'abandi uzi ugira arerije ntabwo ndigera ntunga ibintu by'abandi ngo numve uko bimera ariko umugabo w'abandi ntabwo ndamugerageza ni nacyo kintu ntapfa kugerageza kuko baramutse bagerageje uwanjye agahinda nagira iyo myicaye nkabitekereza urafureka hafureka ugufuhira umugabo ugaba ngo ntabwo ajya ahandi hantu wapi ntabwo njya mufuhira ntabwo ujya umufuhira mbese ndamugira ndafuhira ibyo ntajya kumana ibite byawe kuri munsi esereze ndafuhira ibyo ntafite asiye mwiye ubuzima busanga umunsi wa ubupanze ute ngewe mba navuze ahantu guhera umunsi wanjye mu gitondo mbyuka saa kumi n'ebyiri n'igice apfukama imbere y'uburiri nkafata iminota 30 yo gusenga cyangwa se naba numva amagambo ari makeya ugasengera iki ntabyo gusengera iki birakureba mba ni gusenga afata ibyo uri gusengera iki ntabwo bikureba we n'abasenga ugusengera iki none iyo uri gukisezerano wa kuzaga mu ijoro iyi nyine ukuri ga mu ijoro usengera ngo ibintu bitatu nshima imana ko yampaye umwana hari abantu badafite abana hashima imana ko ikimpaye ubuzima hasaba imana ubwenge nkanayisaba n'iherezo ryiza kuri utayisaba urukundo se ndarufite urwo rukundo wenda kuba ntararwana bivuze ko ntarufite winshinze mu bintu nzi ntarugufite ntarugufite abantu munzi buretse abantu munzi muri komenti mugemo shangira urukundo pe ubimenyera he aho gukunda mugenzi wanjye kuko nikunda naba naje iyo ukunda ukunda nkuko wikunda naje wa si wapamagaye ukantesha umutwe ibyo bivuze ko ukunda se kurusha uko wikunda ariko urakundaga kurusha uko wikunda ni uko nguheze akaguru ikirato mu mutwe umutwe wanjye gatawe ukeneye umutwe wawe nawukoresha iki wawikorera gusa nta muhungu muri asere aravuga ati funga umutwe mugaserera hari umushuti wanjye umwe ntabwo mushaka kuvuga izina yarambwiye ati rero ukuntu umeze nta mugabo w'umunyarwanda wabona ukuntu utekereza si bibi ariko abagabo dukunda abagore turi bumanipire kuvuga ngo ntabwo ukunda umugabo uje uko waje ukunda umugabo oya ntabwo nkunda we ni inshuti yanjye nyine y'umugabo kandi ni umugabo w'abandi oya ntabwo ari umugabo w'abandi ni umusore mukuru aranyica aranyica
wambwiye ngo arangije eh numusa rukuze eh angana nkande tuzi nganga ndebirera Ancostine oya nganga wa Pius kubura Pius ashobora ufite mukuru ashobora ko Pius ni mukuru se buriye je Pius ni umupapa hari abantu hari generation nyine za ba Pius ba cyangwa barareshye ndabase ba Clément ari abareshye ba Clément imyaka yabari abagabo nyine niko ngaho Clément we butera na Philippe tase kandi Philippe tarega nagangana n'abari abagabo nuko mwirirwa mukunda mu muzara kumuzana mu magambo yanyu ufite niwe muntu nzi ukiri muto kabisa oke naga ari muto ariko nanugangana n'aba no sura usha kuvuga ko Peter ngana n'aba DMS ntago bishoboka kandi ubwo umuntu ngana n'aba DMS DMS mura ntago rero Peter ngana ariko ubwo umuntu utagana na Costini arambira ati rero sha wapi kabisa keretse umuzungu none ntago sindi umurasiste ariko singo ndabazungu none abazungu cyangwa yakuntu bakunda abantu nkawe ntago mbakunda rero baragatsindwa n'Imana ubonye umuzungu ntago wamwemera shakumana yanjye mana yanjye uruteganya kujya muri Amerika ryari se mana y'isi n'ijuru kugira ne ariko nzajya gusura abacu dusirimbe ubwira abantu banyu bajyayo bama babayo oya nzobasura ariko nshaka kuzashaka mu murara wanyu chakaga mu murara wanyu aho tatibanze kare turakwakiri taho ndangira taho kukurangira uwa ruzihurire nawe inka yanjye nzumenya gute kare mu murara wanyu abantu bazabaganira bakamenyana oya oya ngishima umurara sinchima umukobwa eh ushima umurara ariko akagana karenge heho gatoye yashima umuryango sinyacima umukobwa urenge heho urenge hepi nimba rero ushima ariko sereka kubase ntago mama yawe urumu bagica bagiye bashaka ibirara zirirwa bizunguruka wa ngo bashimye umurya ko bararira bararirimba bararara inyuma y'inyo bararara batebe abana buri buce baje mu kazi abantu barambagije umuryango ni abantu ba mbere babayeho neza umuryango gataka ibazo no kurambagiza n'umuco ariko ku muryango tuzi umwa wabi ibintu yirirwa akora hano hanze nyine naye ndi kuvuga umuryango ugasanga urambagije umuryango bakagweza amahinja imwe imeze gutya iguruka izunguruka wa mureba ukabonaga ni mwiza ukavuga ati yewe umuryango ni mwiza n'umukobwa rero kera uko umukobwa ateye hari ikintu twazanye ngo c'ubusirimu nyina ababyeyi nti bakitubwira ariko nka mama yawe kwica mama wanje arambwiye kera mama wanje ari muto yareka mukwereke azambwira ngo nimba wumva gukomeye ngo duhagarare turwane ni muto pi ngo ndabizi si no gukubita ngo nimba wumvaga kurenganyije duhagarare turwane ngaho ndarwana n'umuzeyi ngo yeye ngo kura ngo ndabona babyimbije umutwe cyane ngo kaho ushaka kurwana nanje kamwe anti we yeye ga ntakurwana ni muto yo yaga iyo kubita habe sinkoremo nawe eh wamaye pass ariko sura randore tutwana twimitsi wamaye pass kumana kiri muto Tabaga ari muto. Wana papa aracyari muto? Oya papa wa yarapfuye ke. Yo, my condolences. Aho ya konta mwibuka nubundi. Eh? Simbuka. Kumane ya. Wagira ngo urumva ukunta avuze ngo yo wagira ngo ni wapfuye wenye. Tuzi ubona bakica baryamye iri rusoro rukunta ari benshi. Ese gicyo nuwa? Ewe, muri. Gawa komeje uvuga gica nka manje. Umva urukunesha umutwe kera urukunesha. Urawufiteze? Napi, wae. Urawufite wawufite umutwe witara ubwo abana. Igitwe. Ewe, ufite igitwe cyiza kandi. Igitwe ka gakinini. Nono rebira forehead nini. Forehead we rebo ari umutwe wa 5 bwano ku mpanda ni munini. Afite forehead kinini. Ufite ni pongo shu yigenda gushyana inyuma. Ewe, binge muti. Umutwe wameze nka za bisi zo muri Korea. Eh, man. Za z'amashanyarazi. Ma imwe bimeze gutya. Yaani. Imeze nk'umuheto. Eh, niko mukavuga. Wagiye muri Korea? Wapi? Ntabwo wari wajya mu ndege? Wapi? Ayayaya, sha. Aho romo gatata hepfo. Bose urumva nakubwiza ukuri. Ahubwo uzi ko ari umuntu wigeze. Ntabwo ndajya mu ndege, sube ndi buri mu ndege ya sate. Wumva wahameze hate? Ah, byanze.
ntabyo numva ntabyo nose natekereza ibyo nazi niba kuvuga ngo nkumbura bera nkumbura imana nkumbura abantu nazi gute kukumbura umuntu wabonye sina gukumbura bera abera baye se ndabazi mujya muhura sina wajya ndabazi se iyo usiri gusenga ntago bagusaba ntoya baba aba yo kumaza ngo indege ntago nzu kwisi wenda akantu muri mayite yabeshyemo nakumusoza kumbuye wo ntago waza se wakumbura imana mutaziranye iyi imana muraziranye ngiye turaziranye ariko kagica karabesha gaturaziranye imana nge nayo pi Ahora aquí vamos a ver cómo se mueve. ¿Qué es lo que hay aquí? ¿Y mi chingue me dice? Ya ni chis. No vos me abogado. Vos me abogado, bravo. Ndimonda genda nkora ama interview n'abantu batandukanye talk show. Anyene ntekereza n'ibindi bintu bishyashya ikindi kintu. Imana nibishyira mu mugisha muzabona filme zanjye vuba. Ariko filme se warimo wazivuyemo? Oya. Nuka ndi gukora kwa Nyakso no kwa Rinda muri muka data ndumva haracyaraho nabandi muri Nyakso ngiye niwe ndi kugufana cyane eh hari aho ntago areka ko Nyakso Nyakso mwahuye muhumurire kuri ye butakumva Nyakso yarakiriye umuntu umeze nkayisha ariko urenza ayisha ntuntere nyamara ariko si uyu mugabo bite nuko uvuga ngo yarakeneye umuntu umeze oya vuga ibindi ariko ibyo kuvuga ngo nkayisha urumva Aisha ibyo kurenga undi muntu ubivane urumva Aisha ariko si uyu mugabo mumeze kimwe nyine muri ya nyina acting yanyu ariko wowe no mu buzima busanzwe uhita ubikora oh uri mwinshi uvuga ngo Aisha muri filimi mu bantu bamuzi nk'inshinzi nk'umuntu nyine nk'uko nawe bakuzi nta muntu ujya muri akakikanga abonye uvuze neza eh barikanga kavuga ati bigenze bitega ya barikanga none Nyakso natarafite ikeneye umuntu nkawe ni wabizi buriye Nyakso ni wabizi buriye Nyakso umuntu nago ari umukeneye azaba subize Nyakso tujye kumureba rya rigi Nyakso yarankeneye oya nanjye nari mukeneye yego okay simbe ako gangenda abone izuba rigi nge ndumva nari mukeneye cyane ngewe ngende umwanaga novi imyuna ariko urabona ubusore bw'iki gihe novi imyuna ewe mufite abo nyamwe waragiye inka jewe nararagiye nararwanye n'abashumba naratukanaga no twagiye kuragira mu gisambu warwanishije inkoni se narakamye oya ari ibintu twarwanaga twayaturwana hari habaga hari kugwa miswi naranakomase kuri kano waranakomase shawe uri gishegabo uri gishegabo eh atuya kurwana ikindi kintu nakundaga gukoresha ni topito nkundi topito nkunda nakundaga kurasa bya wajye mu gisirikare topito oya ntabwo ari ngombwa ndu musirikare wa Yesu wa Yesu rose urasiki naba marayika mutaze nasaba diamond benshi naba marayika ni muziranye gufashwa ni ndugwimbunda oya nakundaga rero kurashisha topito none se kugwa miswi ko bajyaga babaka kumugwa miswi umuntu ngo agahita gutamora oya birana ira oya kugwa miswi bitandukanye no gukirana ko abantu bagwaga miswi barakaye bose ntago rero yagutaba umwarakaye ari hubwo gukirana ariko sinigeze nkirana gukora y'inkiri muto wakinye by'abana se oya yaragukinye se hapi mwe n'iby'abana nabo mwakinanye hapi abaga ndaho ndimo ndarebera ndebe iby'abana bigira ariko natetse zanyira nkonorida nyira runonko ubu eh runonko yo ni ikindi kindi runonko abantu twaya tujya gukina biye wakinye na biye eh umuntu twakinaga biye ukina basket ubukomeye kina muri patriot ntago njya kubigira ari kakinaga biye tukanarwana nawe muka mukubita aya eh yari muremure cyane naragumukubita gute ariko nyine twarwanaga rero bikaba ngo dukina biye zikagezeho zikaba board byatari tukotsa nka runonko ari muri mpeshi wowe ni umuhungu nabandi benshi cyane twaturanye muri karitsiye harimo nabandi bakobwa eh nabahungu bose ah nakoreya nka kwibwira ubuto bwawe aya nacyo wagendanaga n'abahungu ga n'ubu kandi ngendana n'ubugenda n'abahungu gusa ese bigenda bita kabakobwa benshi bakona kwivugisha ngo ngiye ntacu oya arababyivugisha ariko ngiye nta we nuko biri ngiye nta n'icuti ngira ariko inka yanjye uri nyakamwe ari abantu tuzi ndi nyakamwe narabyaye ariko uyu mwana ara nyakamwe zika ari umuntu utagira umuryango nase si kuba ntagira inshuti bivuze ko ntagira umuryango umuryango wawe urawufite ni wawe nyine rero umuntu ni ryari yitwa nyakama umuntu ni ryari yitwa nta cyo tagira eh wi gipfu gusa taki anya mimi mamuno ushatse muhungu wa mukubita aya ntago tugerageze ngo promotion
Aho nabo ngiye kuvunika da ibyo navunitse birahagije. Sigiye kwitwa reka promotion pe. Ariko nagura kubita umuhungu. Rahari. Wigeze wakubita umuhungu? Eh barahari twarwanaga kera ariko nkiri umwana. Wakubitaga abahungu? Ayiwe. Nako byarashize narakoze. Aha. Biri kuvuga ko abakobwa b'abanyamurenge bari kunywa inzoga, bari kumwe kanyanga. Ntawo numwe ndakabonana. Ubwo mpaye mbibonye novuga ko bakamwe ari kubu ntawo numwe ndobona kanyanga. Bakamwa? Bakamwa. Ntawo numwe ndobona ariko nimba bona ubwo nzobyemera. Ariko nko kuvugwa gutyo gusa nko mutagaturukira ku gasozi. Oya na abapasteri babivuga na abapasteri b'abanyamurenge babivuga. Abapasteri ubwo barababonye naje ngandategereje nimba bona nzokonfirima. Ariko mutaramubona. Ta mukobwa w'umunyarwanda umwe kanyanga. Ngo bamwe inzoga? Ntawe ndobona habe numwe. Nenu bisuvuga ngo kukamwa nibwo nyimenya ko ari kinyamurenge byo kukanwa. Ntabwo uramwa kunzoga se? Eh nje njya nsoma. Kunzoga? Nta munyamurenge unywa inzoga. Kandi wa mugana umubonye unywa inzoga? Ubwo rero uramubonye. Ndamurebye rwose. Mubonye nasinze se. Oya mboye mira kwa inzoga. Eh? Kajya soma ho. Ni njya nsoma. Unywa kayi kayoga. Ntako. Aha. Nyamwi. Uma primus nini cyuye Brari rwirankeneye Urajyonzaze Irankeneye kucapa namba zirahuzu zanje mfite kiragicupa Kiragicupa abantu bose bazabagitera isoni kandi dukeneye kuba proud yacu Ntabwo nzi umuntu ukora muri Brari rwushinzwe ibyo bintu ariko nashake Ahubwo ndibutse Uhitahamagara umuntu iyo tuzagenda Ubundi bampeze kiraka Nambari huzu zanje mfate kirakintu kuko umuze mu gisebizo cyane. Hari no kuntu nje ahantu tukabaza kirahari ngo iwe ngo umutekaza kureba kaho wasikise kuri umugi. Kya chaprimus? Kinini niba. Akureba ku bugendo ugahita uvuga ngo umugi primus kinini. Yara bikoze kera ndivuge nabacu muri Mario Tison zirabisha. Wajye Mario to aka primus? Nini. Eh? Wajye Mario to aka primus? Nazo rero nayifite namapini. Wagiye kuri Mario twaka primusi? Nene abantu twa abakobwa twa turi kumwe n'abantu babiyakije nka champagne n'ibiki. Mbanywe icya mbere cya kabiri babona champagne n'iziryoshye nabo birangira bari kubinywa. Noneho tukwabinduye fani tubinywa. Na nanuzi. Nta birahuri. Mwese mugifata gutya. Ciazinze. Wamagaga foto wamagaga. Wamagaga foto we. Aho hantu primusi wakubita bashoramo amafaranga atari munsi ya miliyari eshatu. Nawagakura. Kwa video muzagashake. Nta muntu gafite. Tawe ntitwafashe video. Kwa kerewe ga? Oya, kererwa kugira ngo. Kigendere ka. Yabitangura muzi? Yabitangura muzi. Aywe. Muzi wiki? Umuzi wiki? Muzi ibintu byinshi cyane. Iwiki na. Nene nimwira nyabitangana aywe be sinze n'ukuntu ngiye kumuvuga wa. Numuki. Nino waje sinze ukuntu no muvuga. Numunyabyinshikazi ayaye numunyabugesera oya ariko ibyo ntituzanye ibyo gutekereza ko mutuzi cyane nyabitanga kwamye duterana agakoro boyi gake gutyo pi aho nyabitanga ndamuzi muziho ko nyine ni umwana mwiza nta ribirye ikindi cye nyine subwo nibyo ubundi ni umuntu mwiza gusa ni umwana mwiza cyane ntabwo ari umwana mwiza kuri wowe ubwo nimba yarakwimye kandi akimakana gatoya ngo ari manase ujya Nico mwapfuye mwafika ikindi wowe kuntu bizemye kandi umuhungu w'inzobe nta kindi azapfa n'abakobwa ni ukugira ugute ni ukwima mwagusa yine nubwo abona kindi kintu umuhungu w'inzobe yapfa n'umukobwa ni ukumwimaga aya twe ntabwo tujya dusaba twe urumva nabwiye ngo ndeka twatanye ngo yakonde umwadeperi ngene umwadeperi Ngaze kwera umwakanyanga azagura inzoga. Toka satani. Ati kuma satani. Umuntu ushaka kuzashaka umunyamurenge ga yamwe ibyo bintu. Tuzobimwe habe na busa. Tuzobimwe. Nta kindi cyo kumbaza nyabitanga n'umwana mwiza kandi kindi ko tugiye gukorana turabazunguruka mu mitwe gutya. Birashusha. Mugiye kujya mukorana kuri ya content yanyu? Eh ku bintu ku ma content atandukanye. Kuri cano ye cyangwa yawe? Zose ga n'ukuzifatanya. Ga tubwira ya cano yawe. Cano yanje yitwa Nyamwiza TV show mukore subscribe. Subscribe tugire. Ese ura mukobwa wamukuyera wo kuri bari kuvugeje bundi ngo uganuwahe. Uwe, Linda.
ujya panarinde gaju ujya uheruka uheruka kwa prodding e gaju sidukina na kwa nyaksoa bamuna tamuzi bamuna tamuzi ewe dukina na kwa nyaksoa gaju zombona cyane gaju arimo cyane aba yahindutse ga yakuyeho na maplante nibiki nyamwiza kuri Instagram following nitwa nyamwiza official kuri TikTok yego kuri TikTok nitwa nyamwiza official ariko peruka nitwa tasha kune yidini wahinduye cyane yewe nahi hashize ni gihe kera wahinduye cyane nitwa nyamwiza official tasha ari kuyeho kuri TikTok nitwa nyamwiza official naho mu following gatugire abafollowers benshi turewe abafollowers benshi bafasha iki jewe no bashishikariza kumwe apiri munsi nini ko buriya ku mutuna nusuye byibuha impamvu sinkunda sinkunda buretse buretse sinkunda kuryabe na busa ariko ari nko kuntunza njya kamanyura gasomera sha filimu sha ndakurangira hantu wajaka bazompezi kamyo ibya impya ya indi Jabaga hari ukuntuza mbona abashaminga primus kandi kiriya kintu turetse no kugiseka ngo nicaze ni kiza no asubona atari bidateye isoni kubona umukobwa uvuga ta bitasoni bitewe ko bidateye isoni kubona umugabo afite mitsingi nini ni umugabo nyine umwana wundi buriya nje ukintu kintera ubwo abantu kubona umukobwa afashe nk'icintu kikinyanga kinini cyakindi ngo babita andi mazina y'Iburayi agifasha aha yasoma ari charike ari kiriya na primus gusa imeze kigikoma nikiye giteye isu primus imeze kigikoma nago ngo biteze ne kubona umwana w'umukobwa afite inzoga primus n'eso primus wundi ni inzoga buriye ni inzoga ni inzoga kanu ubuzima mare naga ari inzoga naga ari inzoga bra nu ngiba vibe ubuzima pe azaba ndora ako muntu wabiteye isu oya ntazo ndada bahungu cyane bamakazi brarirwa munyegere mbere kukuntu primus nini twazicuruza kandi zidateye isoni oya iyo wunda ntago ariwe baguha akazi wowe uzana ujyana proje proje ndaguha ahantu ndakubwira umuntu uzashyira proje aya bazaza kunde bagiye proje sinyivugiye hase primus nini uburyo mwayicuruza bidateye isoni azaza ndebe ese nyamwi ntago nzajya nyamwi umukobwa amarizwe amarizwe iki no kuba mwiza niki kima umukobwa akamara ko kuba mwiza ke nakaye yakaba yari mwiza mu mutwe naho iby'uburanga bwo burashira buri ubwiza bw'umugore ni nk'ubwo urunyanya yafi gusosa yego yafi guta ya wakabaye uko ntekereza ubwiza bw'umukobwa bwakabaye ari mu mutwe kuko ubwiza bw'inyuma ubwiza bw'umugore bumeze nk'ubwo urunyanya urunyanya urarubona ari rwiza ku isoko ukabona ari rwiza cyane shawu ukanaruhaha warutereka mu nzu kabiri gatatu mba ya gashishwa gatangira kugenda kegerana gashishwa nyuma wazashiduka ushushukura ukumva n'imbere harana nuko urunyanya rwaranutse ntekereza ko ubwiza wakwirase nk'umukobwa ari ubwenge kandi birashoboka kuko abagore umuhungu utakemera cyangwa se red flag imico y'umuhungu udashobora kwemera ni iyihe imico y'umuhungu udashobora kwemera nyine umuhungu ushobora gufite imico wowe wanga hari imico ushobora kwanga nyine ku muhungu bigatuma mutaba inshuti cyangwa mutana abantu ntayi imico yose umuhungu yaba afite nizera ko umuntu abagabo ntibahinduka ariko abagabo barakura inka yanjye ntayi abagabo ntibahinduka ariko barakura gute neza nukuru uzabimenya Okay, reka dusoreze kuri aka kantu. Ni igice ubuzima bwakwigishije. Ubuzima se? Ubuzima bwanyigishije gutegereza no kutirwanirira. Ntabwo ujya wirwanirira. Hari situation y'abantu bageramo ukirwanaho kandi wari ukwiye kureka iyo situation ikikora. Rero igihe ni urugero rwiza rwo kugira ngo ibihe byisobanure. Nagiye nca mu bihe bikomeye ku buryo aho abantu barebaga akavuga ati reka turebe nanjye bakaba bazi ngo ndi hariya nanjye nkabajyamo nkavuga nti oke ndajye reka ndebe bakajya bambaza ngo ese wabikoze ute akada nanjye narimba arimo mvuga ati aha reka ndebe kabisa nanjye nyamwiza hari situwasiyo nyinshi ubundi uba ukwiye kuvamo nawe ukavuga ati oke reka nanjye ndebe tu ndi umuntu uzi gutegereza cyane uzategereza n'umugabo azaza nta oke aje sava atanaje nta ari ikintu cyanyacyo cyihutirwa ubu ntabwo umugabo ari ngombwa se ni ngombwa sinavuze ko ari ngombwa aje ni byiza atanaje ntabwo ari we uri kuri ntabwo ari we uri ku ntuza ya mbere nyamwi umuntu aramutse avuze ngo bayi ntiwaburana
Ndagushimiye ga mukivandimwe. Urakoze cyane. Ndanga wo mpeza utayimpeza, utayimpeza ngo kwa kifaranga. Thank you. Ndiwo pezinga, utayimpeza ngo kwa kifaranga ba. Nshaka kuguhinga. Nimpe mu kifaranga. Oya. Kuko hantu tuye ntakiraro nubona aho nshira. Mfite aho gushira imbabura gusa. Ah, murakoze cyane nyamwiza. Akoresha nyamwiza official kuri Instagram ndetse na TikTok. Nyamwiza TV show kuri Instagram, kuri YouTube. Mukore subscribe ibintu byo kuzumbwira ngo nyamwinga udutima turadutima twagenda kuri subscribe. Subscribe batumaze. Oya, no subscribe na gari cyane ariko ndayikeneye. Twebwe none nziza zifite mu mara ariko zo. Eh, ukore subscribe nimba urukundo umwundo urunyereke wo kugira umubwira. Eh bana, project guest azana tutubwira ubwo tahagarutse. Tureka tumushimire cyane. Uje ugira gahunda. The Choice Live.